ubukene ni kimwe mu bituma umubare munini w'abana b'abakobwa batabona amahirwe yo gukomeza amashuri yabo ngo bagere aho bifuza kugera. Ni rero Sylvia na Kamsime Fiona ni bamwe mu bana bafashijwe na Fire Rwanda kongera gukomeza amashuri yabo mu gihe byari bigoye imiryango yabo nubwo barabahanga. Bakuru banjye bariga, umwe agituma gatanu nyine amafaranga barayabura, ubundi ajya kwiga muri nine, ariko umukuru yagarukirije mu wa gatanu. Noneho nanjye ubwo ngubwo nigaga orevo tage turakora icya leta, n'ubundi nari nzi ko nzaguma niga muri nine cyangwa nkanabyihorera nyine nkatsinda, ariko bakanyirukana nashyika mu rugo nkamara nk'ibyumweru bibiri cyangwa bitatu ntabona school fees, hanyuma nyine ibintu bikaba ibindi musaza akababa akavuga se abana banjye bazabona gute, we bazabiga gute, noneho yabona nk'igice cy'amafaranga akagenda akinginga ku kigo kugira ngo nyine tubashe kuba twiga. Ibizami bimwe nkabimisinga, nta nubwo nari mfite hope yo kuzashyika ahangaho nshyitse. Abakobwa nini baba barabaye indashyikirwa mu mashuri y'icyiciro rusange, ariko ntibabona ubushobozi bwo gukomeza kubera mikoro, bavuga ko bishimira kuba barafashijwe kwiga, ndetse nabo bakabumva bazaharanira gufasha bagenzi babo n'igihe bazaba bararangije kwiga. Numva nanjye hari igikorwa nazakora cya feedback cyo kwita ku bandi bana baba bafite ibibazo nk'ibyo nanjye nari mfite, ntarabona help ya fa, nkagerageza nabo kubita mu buryo bwo babona ubufasha kuba nabo bakomeza amashuri yabo. Uvuga ngo niturangiza kwiga natwe ntago tuzabigumana cyangwa tubihe famiye zacu gusa, uvuga ngo natwe tuzafasha abandi nk'uko turi gufashwa. Kandi ikindi ntago birinda, ntago bisaba ko uba warangije kwiga, uvuga ngo n'ubu ngubu natwe dufasha abandi. Uvuga ngo iyo utashye muri community yawe ahuri ujya mu muntuza mu gufasha abandi bantu, mu kwigisha abantu batazi gusoma no kwandika, mu gufasha mu bikorwa rusange bihari mu miganda, mbese mu bikorwa bihuriza abaturage hamwe. Ubwo hahurizwaga hamwe abana n'abakobwa bafashwa mu mashuri yabo na FAO ku bufatanye na Mastercard Foundation, bongeye kwibutswa ko ikigamijwe atari ukugira ngo babahe ubumenyi bwo mu ishuri gusa, ahubwo ari no kubafasha kuba Abanyarwanda bafite indangagaciro, nk'uko bivugwa na Ingabire Goretti ukuriye inama y'ubuyobozi ya FAO Rwanda. Hari uko umwana ajya mu ishuri akiga, umwarimu akamwigisha imibare, akamwigisha ubumenyi bw'isi, akamwigisha indimi, akamwigisha byose, ariko iyo twabazanye aha ngaha ni uko tuzirikana yuko kuri bwa bumenyi yiga mu ishuri, ya mibare yiga mu ishuri, ya bumenyi bw'isi yiga mu ishuri, hari ubundi bumenyi akeneye kugira ngo azabeho ari umuntu, indangagaciro za kimuntu. Muri gahunda y'imyaka icumi FAO Rwanda ifatanyije na Mastercard Foundation binyuze mu mashuri 17 y'icyitegererezo mu gihugu, irafasha abakobwa 200,000 baturutse mu mirenge itandukanye babaha ibyangombwa nkenerwa ngo babashe kurangiza amashuri yisumbuye ndetse banakomeze muri kaminuza. Rukundo Jean Baptiste, Televiziyo Rwanda, i Kigali.